Dusigasire umuco wa gihanga, tugarura ibyahise. Namwe nimutege amatwi. Akamugiye kukagezwaho na DJ Sakwekwe Pro ku rwego rw'amajwi. Nimutege amatwi. Umugabo w'umunyamerwe ni ruheha rw'isekurume rwa Murarika icyanwa, iyo yarasa igihembe udusekurume turayihunga. Igira ibihembe bireba inyuma, igira ubwanwa irarika iteka, igira umugara wo ku mugongo ikawushinga iri ku rugamba. Igira imihore myiza cyane, ikaba itungo ryo mu batindi. Iyo bayikuyeho uruhu rwayo abenshi muri bo baravugishwa. Iyumvire nawe uyu munyabugoyi ngo aravugishwa abonye igaramye. Yarazindutse ajya gusura se w'umugore we mu rugerero. Agezeyo asanga barayibaga inyama ngizo hirya hino, baragabagabana biracika. Abana benshi barabya indimi, aramwenyura akorora buhoro, arasuhuza barikiriza, bamuha icyicaro araruhuka n'agataba aratumagura. Umukuzi uraza yica akanyota. Akebuka hirya aho bazibaga amazi menshi yuzura akanwa. Akabona imbugita ziraca ibintu. Hashize umwanya uringaniye, nyina w'umugore we ajya mu kirambi, avugira mu gutwi kwa Ruhabuka ari we mugabo we akunda cyane ati: murareba uko mugenza uriya mwana w'umunyarwanda. Wa muhungu bimujya mu gutwi, yirya icyara, abyinisha intebe, arasukuma agiye gukoma yombi amasoni aranga. Abura uko abigenza, arahaguruka ajya ku irembo, arinanura agaruka mu rugo aricara. Igihe cyo gutaha kiba kiraje, agaseke keza barakamanura, inyama 8 ziragasaga, bamuha umwana wo kumutwaza izo mboneka rimwe z'iyo mfizi. Imisozi 5 barayirenga, uwa 6 barasohora, abwira umwana asubira iwabo. Abwira abiwe icyo mu gasero, avuga amateshwa atagira uko angana, aravugishwa bishyira kera. Ati nageze iwanyu munsi y'uruhu, nsanga isesemi barayibaga. Ubwo isekurume biranteruye no ku kinyama cy'inzu ngo pi, ngo nyikubite amazi, amaso yuzura akanwa. Bampaye umukuzo ndawicarira, none rero umugore wanjye, mpiyo mbugita nzicanirize, umpe n'iyo safuriya niyicarire, shyushya amazi yo kuzirisha, ushake n'ubugari bwo kuziteka, umpe n'ikinono kivamo isosi. Nyirakanaka ngo abite mu gutwi, araseka cyane ibi byimazeyo. Afatwa n'impumara akumbagara, abira ibyuya yara amaboko. Hashize umwanya arahembuka, ariruhutsa aratangara. Aterega Ruhaya yari inkozeho, ni isekurume ntisebanya, kereka utazi uburyo inurira, niwe uyisebye ibi by'abasenzi. Mwakagezwagaho na DJ Sakwekwe Pro ku nkunga y'irembo rya Gihanga. Mukeneye utundi nkutu mwaduhamagara kuri 0722 174 859 cyangwa 0787 193 821. Murakoze murakarama, ndabakunda cyane.